Badushyiraho ifoto y'undi rutahizamu Rayon Sport ishaka, bamwita Obre Chirwa. Uyu Obre Chirwa bamutumyeho Ali. Reka babanze badushyire ifoto ye wa mugani ha. Baramubwira bati: "Ali niyo nzima, uwo mwataka ko batubwiye ngo ni muzima, ni muzima koko?" Ali arababwira ngo niba hari umwataka mwiza muri aka karere Ndamwohereza ni nanjye. Obre Chirwa, Umunyazambiya, afite imyaka 28. Nayobewe kumbwira ngo Chirwa. Obre Chirwa ahembwa 5000 n'ibyo yahembwaga muri Azamu. Obre Chirwa aza muri Azamu yari yaguzwe 45,000, ariko kuri Rayon Sport Obre Chirwa yababwiye ngo ni Chirwa se wahembwaga menshi se muri niwe Azam? Wahembwaga menshi muri Azamu, ariko Azamu yamurekuye, ni ukuvuga ngo ari free. Arababwira ngo Obre Chirwa turi kumwe, ari tayari guhita aza mu Rwanda. Niba muri tayari, Obre Chirwa muvugane nawe. Amakuru hari nuko uyu munsi biteganyijwe ko aribwo Rayon Sport bari buze kugirana ibiganiro n'umusore bita Obre Chirwa w'Umunyazambiya. Noneho baganire direct, atari ibyo guca kuri Ali. Atari ibyo guca kuri Ali. Ali niwe muhuza. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport aho kugira ngo bajye guhendwa na ba Barinyanya n'abandi batandukanye bahendaga, Obre Chirwa Oya, muri Barinyanya Tanzania we hano hirya. twamuvuyeho. Uri kubyumva? Eh. Obre Chirwa aryamye hano hirya muri Tanzania akazu. So bivuze ngo Rayon Sport, ba bantu Skol ikwemerera Chirwa babiri kubera ko Rwanda na yasezerewe, Chirwa na Ali n'umuntu bita Ruvumbura ntabwo bafite ikipe yaguhenda ikomeye. Obrey. Kuko Obrey nawe arashaka konfirima ko atasubiye inyuma, atari Ni umuswa. uwo nguwo kabisa, uwo nguwo wambaye nimero 10, w'umuhanga cyane. Bashyizeho ifoto ye. Hari niyo nzima, amakuru namenye muri weekend, yagiranye ibiganiro n'abayobozi n'umwe mu bayobozi ba ekipe ya Rayon Sport, bavugana ko bamushaka, ariko hari arababwira ngo kugira ngo nze ntabwo nongera kubaca miliyoni 35 ku mwaka umwe, ahubwo mumpe miliyoni 30 ku myaka 2, munamyishyura amafaranga yanjye mu ndimo. Uwo muyobozi ntabwo ari komite irimo ideni rya ari, ni mu zindi zabanjirije iyi ngiyi. Hanyuma bavuga ko bo bataramenya ideni rya ari, bazaza bakicara bakajya ku meza bakavuga bati: "Reka turebe ayo bamufitiye nangahe." Ariko ari we yabemereye ko miliyoni 30 ku meza imyaka 2 arayisinya, yavuye kuri 35 ku mwaka umwe. Ahanini icyabiteye ni ikihe? Ni uko yamaze gutandukana na ekipe ya Azamu. Ikindi kintu ubona ko mu kiremereye, Azamu igiye kumuha ubwatsi, nta bukene bw'amafaranga afite. Bivuze ngo Baba bamuhaye ahubwo. ibisigaye biri mu biganza bya Rayon Sport. Byakoroha ubwo Rayon Sport iramuha Ari recrutement. ubu Hari icyo afite adakoze, amafaranga ari niyo nzima. Azamu imuhaye. Rwose. Ubwo aya rero arayongeraho, aza agura inzu hano i Kigali. Iyi Kigali ntabwo ifite agaciro kurusha iy'i Bujumbura. Badushyiraho ifoto y'undi rutahizamu Rayon Sport ishaka.